ntabwo baba bazi ko umuntu ari muri gahunda ze turi ku dusheni tw'amaniga ubwo ni ukuvuga ngo ibintu nk'ibyo nk'ukora yitonze iyi niyo ataramu yacu se mpageze ngo ngwiki se mani ayidigiri mini digi rero mpageze nyine nabagejeje urabyumva nawe muri ino minsi ntabwo nari mpashye ubu nibwo ukigera ino rwose nibwo ndimo gutaha ariko ndabona nange mumeze neza cyane ni fresh hano ubundi covid-19 twebwe bimeze bite ntacyo covid-19 wagira ngo yayungiye mu mwobo nk'inyaga ndakurayo none ukuntu asigaye abyibushye ameze neza gusa nyine ngenda nakunda njye niyo ngubonye ndatinya reka nkubwire rero none iyo uri kumwe na ya ntuzane wa mukobwa kimwe cy'ikiyobe mana y'isi n'ijuru none mukunze avura amana uriya aragaragara cyane ibintu biracamo nyine biracamo neza nta kibazo dufite urabona muri ino minsi mani tunadutemba itoto nk'abana bato murabizi ko nkunda ibintu by'ibyana nta kintu mba mumbwira dore nk'ubu mba nirobeye isi mba mbona isi yanjye ninjya ntazajya kuyisuhuza ugatangira kugira ibindi bintu munzanaho murwaye ako nizere ko ari pezo uvuza njye ntari mu mama we sister komere ndabisubiza bwiza budashira irora rwose aha nahise ako ndabona nyine uri umuntu utihuta cyane ndumva twavugana umburiye umwanya se ubwo nyine ni ukugira ukampa akanamba nkareba ko najya nkukoringa nka kanamba ibindi tuzajya tubivugana nta kundi niyo ngiye yego nemezemo ninde nta kibazo mbega umwana mwo kubyaramo uyu ndamuriye ntabyo kuncika kabisa mbega umwana kamamagare wa mwana n'ubundi mbyeyi z'iki gihe nabonye zisigaye zifite imico ugize ngo hari igihe najya kumuvugisha bakaba baza bantera inzira alo nyine nari ngeze home bitewe n'ubwiza bwawe hogoza risumba ayandi nsanga kuryama nyine ntakuvugishije ni ibintu bihenze cyane wowe uri uw'agaciro mu buzima bwanjye nagira ngo nyine tunahane gahunda mbere yo kwinjira mu mageto yanjye tuvugane uburyo twazahura ejo nka saa 8 twahura da sawa hogoza risumba ayandi nigire mu mageto yanjye nta kundi utazaza bitewe n'ubwiza nakubonanaga numvaga tutakundana ngo bikunde njye numvaga rwose utazaza nari nabifashe nk'ibintu birenze cyane umukobwa ase kuba waturangaranye mwana nari ndi mu kazi kenshi nari nikorokera ureba ibinyobwa watuzanira nyine nzanira cya mitsingi ndaje nabo bakanga keya ziri kuriya mukobwa mubonye keya yashakaga kumpamumba nshatse kumukurutisha ariko kundana nawe bisa no kuba nijoro kanyafashe hakiri kare abakobwa nubwo ryaba ritoya riratunyurange nawe naho se ubundi
abana barakize akavura karagura akavura si ubona natose Yesu we genda nari ncitse abana barakize se abana nta kibazo barakize ariko ububuraho kabisa ububuraho pe yewe maso yawe uri kubona mfite isoni gusa uri mwiza uri mwiza pe yewe ntabyo mba mbona ari gusuza oya ninjye ngomba reka kubikubonera uza tuyakumarigisha ni byiza cyane imvura iragwa ariko abana barakize igihe ibyo ngibyo nshaka gusobanukirwa ntabwo nasinze gusinda by'ibyo nshaka kumenya rero nta kundi nyine twazanasubira nta kundi gusa nizere ko waryohewe n'ibiganiro ugendere kagenda tuzabivugana nta kundi nyine nakubonye ko ni siriyasi nta kibazo pe imbazi manza nta n'ikigenda cyanjye ko ku mwana nari nzi ko niyobeye ikizungirizo ubasumba bose arankitse nta kundi byagenda ariko abana bari ubuswa bwanjye ndakwemera n'ubwo sinzi guteka sinabyirenganya ariko akumiro kabaho mwakabyaramo uriya n'umusore koko nari muri nawe yewe wagira n'icyaba ko cyane neza ko nzagira n'ukuri ariko mba ndi kumenya ubwenge nta muntu uzongera kugira nta muntu uzongera kunesha igihe cyanjye rwose ngiye gusubiza ari muzi umukunzi umuntu yaraje rwose nta n'umuntu mfite ndana numvaga aje kumpuriza amarira yewe muraho neza uhagaze hano se mbona umeze nk'uwumiwe ntugenda ntusubire inyuma byakugendekeye gute wabura n'iki wamuntu byendekeye gute se ko hari umuntu ugukubitiye mu nzira ugenda nta muntu wese ariko arindi mpuye n'umuhungu rwose ariko mbonye ntabyo tuhazi reka da nkagira inka mbwira se bikugendekeye gute we n'uwo muhungu agufasha ku ngufu se ngo ndase nta n'ikintu wabahatana kugaragura se byagenze gute ura n'umusore uzi ko ubonye umukunzi mbese uzi ko agiye kugukiza agahinda ariko uhuye n'umusore none se umeze nk'umuntu uri kugenda n'amaguru nta miteretera nkayo wabyifata mutukuje ese ko ndeba uri n'amaguru nta n'amafaranga aguhe se basi ngo utege rwose sinzi ubu yandagurira mbese ubwo uri kumva uragera iwanyu gute ubu nyine agiye kugenda n'amaguru uko bicobokera sinzi ubu ya gusa njye ikintu nagufasha ubu nanivire mu kazi nyine nari mvuye kurangura inka nari nsaguye amafaranga senyise ubwo tube tugenda nitugera aho ukenera gutega nta kibazo ndaguhaye senyise utege nta kundi ntanakugezayo se ese sandi kumva yagezeho ariko nizere ko yakuguriye guhaga vuba oya ujye kurya iwanyu nta kundi ndetse nagira ndetse ubu nagufashe ya gusa nyine nanjye nta kindi kintu narenzaho hari udufaranga nari nsaguye reka ntukomeze urugendo rwawe ugende nari nsubire inyuma buriya nari manutse nje kureba umukobwa mwiza wahuriye n'ibibazo hari njye nari nzi ngo bagufashe ku ngufu ariko ubwo batagufasha uri amahoro nta kibazo ya nta kindi reka ngo wako gasensi ugende nta kibazo ugereye amahoro nanjye reka njye kureba ko inka bazigejeje aho zigomba kujya ugereye amahoro yego umusore we umunsi akazi kari njyamurwe ceceka njye noneho niriwe mwitesha mutwe mamuga ariko icyaka mfite uyu munsi ndi kanyota kabisa oya akabari niko kadukemurira ibibazo nta bindi bintu rwose ugomba kunywa uyu munsi dore ko twakoreye n'agasubizo twabatindiye ntadutindiye akiriya muduhaye ubu se ni ibiki koko ni ukwihangana ubwo butaha nugaruka umenye ko ibintu ari sawa nzaza nabikora okay
zana agatonika aho ngaho fanta nanjye unzanire cyari kera aho ngaho dore ko nta mari mbazo maranye ni mwe mwihanganye twakoreye n'agatuza rero uyu munsi reka mva ifungo kuri banki ngiye kudepoza kuri mobile money baranyohereje nubwo ntabwo nitera yafite ubundi rega ifaranga riberaho gukemura ibibazo cyangwa se ukanarikoresha utundi tuntu tugiye dutandukanye rwose mbese sinzisondeka nereza hano rwose bona peti ntabwo dusomaho se oya genda rikeri waziye igihe ugomba kuzamara umubabaro w'uriya mukobwa w'inyatsi antesha ariko rero nubwo ndi murokore aka gafanta numva karyoshye ariko se muri iyi minsi ubundi ndashaka kuzajya mu cyaro uzaze tujyane ubu ngaho simpabura ahubwo n'ukuntu tuba twagakwiye kujya ahantu tugashutinga utuntu tw'udusiteyiro tugakora noneho ifoto yanjye na mama wagira ngo ni igisupusupu na nyirakuru nyagasani we nimwe nabonye mama wawe nkagira ngo ni impumu utereta ahubwo have noneho mwana akabari se batoye abaririmbyi cyane nzagukunda urasi Jackson uranye Jackson wasanga ari urimo kuririmba kubandikanye n'abandi nje nzabana nawe ibihe byose we Jackson basi sujumvishana no kuvuga ngo ndabona uri kumwe ibi ni ibiki ibi ni ibiki we umureye umuteye umunsi none reka nkugere musaza ujya narinzi kuri ikibuga reba umukobwa mbega umva ndatashye ejo hari ibyo ntari gusobanukirwa ngewe mbese n'uriya mwanzi numvaga ari ribu none n'undi hari ibyo ntari gusobanukirwa ngewe hari ibyo nge numva ntarimo ndumva kugendekeye gute se mani kureba suhonze uyu si wa mukobwa nkunda nabwiraga ko mukunda kubi Jackson we wankorera ibi ngibi koko Jackson ushatse kuvuga ibiki uyu mukobwa ni umukunzi wanjye ndankuhobereshe uyu nguyu twahuye mu nzira yabuze na 200 yo gutega mani ngama amafaranga ngo yiti none se kuba muraziranye mwari kumwe uyu ni sheri wanjye ndasuhuza sheri utazi ugutereta ubundi urambaza icyo ahubwo wowe urebye nabi uyu muhungu nge twanaserera kuko uyu mukobwa wamukora iki uyu mukobwa yari uwanjye urumva Jackson urampemukiye nta bushuti nari nizeye mfitanye nawe ntumbaniye kabisa ese ubwo urambariza iki umushero wewe umusore oya ngewe mwebwe oya wowe umusore utazi ugutereta ni nka ya nkoko irya yarangiza ikihanagura ukabisubiraho ubwo uramubaza ugerageza ariko ibyo uvuga byose ntongere kumporaho oya wowe Jackson urampemukiye wowe nta kundi nabigira mandevu mubwire niba utazi gutereta njye mbaye nkakuyemo usigare wenyine sinjya hano